Abana b'imfura bakaba ari bantu bifuza kugera kuri byinshi ndetse agakora uko ashoboye kose akabigeraho. Ni abantu bazi kumva no gutega amatwi, akaba ari umuhanga cyane mu kwitegereza ndetse no kumenya ko umuntu runaka ari mwiza cyangwa se atari mwiza. Ndetse bano bana b'imfura uzasanga akenshi akunze kunegura abantu ku bijyanye n'uko baba bitwara, kuko ntabwo aba yumva ko umuntu yitwara ngo nk'umwana. Akangaka ni kantu ko kuba warakuze iwanyu uri mukuru. Bahuriye kandi ku kurambirwa vuba cyane. Ibi ngibi abahanga babihuza n'uko aba yarakuze ahabwa urukundo, yitabwaho bihagije kandi yigishwa ibintu byinshi n'abantu batandukanye. Ibyo bimutera kugira ubwonko bubangutse, nuko yarangiza agakura ashaka ko ibintu byose byihuta, akanga kandi akazira ibintu byose birambirana. Uzasanga abana b'imfura mu bintu byose bishobora kumutinza aba atarimo kumva impamvu yabyo. Abana b'imfura kandi bazi kujya neza mu nshingano. Ibi ngibi byo babiterwa n'uko ubwo bamaze gukurikirwa ababyeyi babo babitegaho kuba urugero rwiza ku bavandimwe babo. Uzasanga mu mico myinshi y'isi bavuga yuko umwana w'imfura yitwaye bikunze kugira uruhare kubamukurikira. Ibyo ngibyo rero bigatuma ukuntu umwana w'imfura abayeho ari ibintu bigira kinini bivuze ku bavandimwe be. Uzanasanga bigira aho bihurira no kugira umwanya uhagije bakitekerezaho cyane, bakibaza ibyo bakosora. Kandi bano bana b'imfura bakamenya no gufata imyanzuro. Aba bana bavutse ari abambere iwabo, nicyo kizatuma basanga mu kazi gatuma babona ubwisanzure, bakigira kandi bakaba banga amategeko cyangwa se igitugu cy'abandi. Abana b'imfura kenshi banabita ababyeyi ba kabiri, imwe mu myizerere nabita gutyo. Ibi ngibi ahanini bikaba biva kuri uno muco wabo wo kumva yuko abantu bavutse babakurikira bakwiriye ibyiza. Bizatuma kenshi usanga imfura zigira inshingano zikomeye ku muryango, maze noneho byaba akarusho bafite amafaranga, ugasanga niwe wabwirwa yuko hari ikibazo mu muryango. Hanyuma tugarutse kuri cya kintu cyo gukurikirwa, hari abo bigiraho ingaruka maze kwiyakira bakiri bato bikanga, kandi nyamara ari imfura, maze uyu nguyu akazakura afite imyitwarire idafite izina. Uyu nguyu uzasanga utamwita umwana wo hagati, utamwita bushira cyangwa se nanone ngo umwite imfura. Uyu aba ari wa mwana wananiwe kwakira yuko yakurikiwe. Ahanini akunze kubaho ubuzima burimo kwigunga, akaba yarwara agahinda gakabije ndetse akanagakurana, akabaho ubuzima butandukanye cyane n'abavandimwe be. Mbega akaba itandukaniro n'ibintu byose biranga abana b'imfura. Bene bano bana ahubwo kenshi banakunze gusanga batswe zino nshingano zo kuba b'imfura, ahubwo ugasanga nk'abana babakurikira niwe wari muri zino nshingano. Ababyeyi rero bagirwa inama yo gukomeza gukunda abana na nyuma yo kubakurikiza, ndetse byanashoboka bagafata umwanya wo gusohoka n'umwana wabo wa mbere wenyine, kuko uko umuntu yaba angana kose nyuma yo kugira umwaka w'amavuko aba abasha kubona yuko atagikunzwe nka mbere. Ibyo bikaba atari ibintu byiza kuri uno mwana w'imfura uba yarakuze ahabwa byose, maze nyuma y'igihe byose nanone akaza kubyamburwa. Niba ukundana na bucura, uzitegure kumenya gufata imyanzuro mu bintu hafi ya byose. Uzige kwihangana hakiri kare, kuko uzahura na byinshi bidasanzwe. Iga kandi ushaka uburyo uzamukunda kugira ngo utazatuma kumva urukundo yahawe akiri umwana, kubera yuko ahanini mu gihe utazamuha byose yifuza, mu gihe utazitanga uko ushoboye kose mu rukundo, ibi ngibi byazakugora. Umwana wo hagati niwe tugezeho muri aka kanya. Umwana wo hagati yabaho mu buzima bw'impinduka, waba waravutse uri umwana wa kabiri, waba waravutse uri uwa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, kugeza nyine ku bana bose iwanyu mufite, upfa kuba utari uwa nyuma. Aba bana bo hagati kandi ni abantu bazi gushaka amahoro ndetse no kuyaharanira. Kuba ari umwana wo hagati bituma yiga gutuza, kuko muri we aba afite icyo wagiranye no kuvuga ngo byose birashoboka. Nawe uzana igihe bucura, ariko kandi reba ubu ngubu byarahindutse. Ibi ngibi rero bikabya nanone ku bana bakurikijwe kenshi, bishatse kuvuga yuko gukurikizwa cyane ari nako umwana wo hagati cyane. Abana bo hagati kandi bazi kwiyakira cyane ukurikije n'imfura ndetse n'ababucura. Mu buzima bwabo abana bo hagati kuko bameze nk'abarwanira urukundo rw'ababyeyi ndetse n'abandi bana, kenshi usanga bakunda kugira ihangana rikomeye kuri bo ndetse no mu buzima bwabo. Abana bo hagati kandi bagira icyo benshi bita kwifuza cyane, ariko kandi bigaterwa no kuba bashaka kenshi gukundwa ndetse no kwerekwa yuko bitaweho nk'abandi bavukana cyangwa se kwitabwaho nkabo. Gusa nyamara n'ubundi kenshi uzasanga bigoranye. Uzasanga kandi abana bo hagati mu mibanire y'abandi bantu, iyo batitaweho bagira akantu ko kutiyizera, ugasanga arahora yaka ibitekerezo aho ubwe yakabaye yifatira imyanzuro. Ibi ngibi rero hari nawe bigira agasa nk'uwigaragambije, nuko agashaka gukora ibintu byose mu buryo bwe, nta muntu n'umwe agishije inama. Abana bo hagati nabo bakunze kugira icyitwa middle child syndrome. Iyi ngiyi ikaba term ikoreshwa bavuga yuko bano bana kubera gushaka kwitabwaho bakunze kuba abantu bakunda gushimisha abandi, nubwo nyamara muri we yaba atari gutyo yiyumva. Hari ubundi bushakashatsi bwerekana yuko abana bo hagati banakunze kugira ubwoba bwinshi bwo kwangwa kurenza abandi bana.
Abangaba rero bakaba ari abana bagira umuhangayiko ukomeye nyuma yo guhura n'ibibazo. Abahanga mu by'imyitwarire ndetse n'imitekerereze y'abantu rero basanga ari byiza cyane yuko ababyeyi biga guha abana babo bo hagati umwanya maze bakabaganiriza mu rwego rwo kubarinda ibibazo byose bashobora kuba bahura nabyo mu buzima.